She what? Ishwida ntiwarayebye, nta birenze wanjye. Komeze kabisa, sawa, narebe tu. Jesu! Hey! Yo, gonga hoji. Hey! I am. UPD. Siko kagaperefari akadage wa. Niko tukoroye wa. Ni aka ngaka kari no munsi y'akadage, ahubwo ni ibiryo wa. Jesu! Yewe, ntiwambwira. None se fisi, uyu niwe papa wawe? Yumvira perefida, ubu se urabona hano muri meki. Ariko se babyeyi, ubu nibwo burere muha abana banyu? Hey! I am. Gabanya volume wa. Ahubwo se perefe wanyishonesheje ku makuru wawe. Umaze iminsi numvaga igipeti cyanjye mwarakibunurije, wanshonesha ku mabara cyakoze. Jesu! Nyine babyeyi ba fisi rero, uyu muhungu wanyu rwose twamusanze mu mwijima. Yewe, njya no kubivuga nkumva ngeze n'isereri. Twamusanze mu mwijima ari gusomana n'umukobwa rwose mu kigo cy'abihaye Imana. Mubyeyi, nawe nyumvira ibyo bintu. Yewe. Peti, uzi ko umaze gukora wa, sigaye urya n'utuntu ukadususura fresh, umusaza uri ibyeyi kabisa. Yewe, ku mubyeyi, uzi ko ari mu kigo cy'abihaye Imana? Ababyeyi bari aba kera. Jesu! Gabanya igati wana perefe. What? Ahubwo se icyo cyana yanyinyie kiri hehe ngo ndebe ubundi? Jesu! Wancunesheje icyo cyana nkareba yanyinyie tukareba. Aha. Uyu si umubyeyi we nibande? Reka muhamagare. Kirabo. Mbega icyana, mbega icyana. Jesu! Ariko umuhungu wanjye warihaye icyana kihoho gute giteye ibinyonga. Umva di. Yubakira ngo mu bantu. Yo, dore ihoho, dore ihoho. Mwah. Ariko se perefe, uzi ko abize kera ahubwo ari mwe njiji? Hey! Ni mwe njiji rwose. Hey! None se ubu wazanye iki cyana koko giteye ihoho gutya, kihoho gutya koko? Jesu! Kiratera ibinyonga. Ari nanjye wazanye kino gipeti kikamunyenyera, ubwo wakoze ikosa ninde? Ni njyewe cyangwa ni uwazanye kino gipeti gisa gutya? Babyeyi rero, ubwo umuhungu wanyu muramusubiza mu rugo, twe ntabwo turera indaya. Uzi ko iki kigali cy'abihaye Imana? Reka reka, ibyo ntabwo byashoboka. Reka reka reka. Jesu! Perefe, gabanya igati wanyu, utanyitira umwana indaya nkabanza nkanagukoma fresh, ngiye nk'umusaza tu. Ahubwo peti, waruma iki cyana uzakizane n'amahugu wawe, sibyo se ji? Yewe. Ubwo muraza gusubira nayo rero, reka nigire no mu kandi kazi ahubwo. Hey! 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 Peti, njye ntabwo nagusubirana amahudu wawe, ahubwo kino giperefe wagikoma mama. Byaba ari fresh wa. Ngiye kugikoma kwa taekwondo, sinizeye wakina. Byataje. Yewe, ese nkwere. Babyeyi, uyu mwana wanyu fisi niwe witonda muri iki kigo, niwe ugira amanota meza. Yewe, ntanamubeshyiraga rwose. Ahubwo fisi, igire mu ishuri ujye wige. Babyeyi, namwe mwitahire. Ahubwo nataba n'uwa mbere nzagukoma. Jesu! Hola hola, iyi ni Mirabyo Studio, nizere ko iyi video yagushimishije. Kora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo dukomeze kubana. Ciao ciao.